Rayon Sports yibwe penalite. Reba neza aha, uyu mukinnyi wa APR FC yategewe hanze y'urubuga rw'amahina rwa penalite, ariko umusifuzi atanga penalite nta kujiringanya. Reka dusubiremo amashusho urebe neza, rebe neza aha ngaha. Aha niho impaka zose zatangiriye. Uyu mukinnyi wa APR FC asa n'utegewe hanze gato y'urubuga, ariko umusifuzi ahita atanga penalite. Reba neza hano mu kibuga, uyu mukinnyi wa Rayon Sports yaje aramutega, ariko hari hanze y'urubuga rw'amahina. Ibi ni byo benshi bavuga ko Rayon Sports yibwe, kuko iyo biba ari free kick aho kuba penalite, uyu mukino washoboraga guhinduka cyane. Niyo penalite APR FC yahise ibonamo igitego cyo kwishyura, ariko ikibazo kiracyari kimwe gusa: ese koko yari penalite cyangwa siyo? Twibuke ko Asumani Ndikumana we ari we wari wabanje gutsindira Rayon Sports. Ni igitego cyiza cyagaragaje ubufatanye n'ubushobozi bw'abakinnyi ba Rayon Sports. Muri rusange, Rayon Sports yitwaye neza cyane muri uyu mukino. Bagaragaje imbaraga, ubufatanye n'inyota yo gutsinda, ndetse benshi bemeza ko bari bakwiye intsinzi kurusha APR FC. Hari abakinnyi benshi bagiye bitwara neza, nk'umukinnyi bita Ganijuru Elia, waje no kuba ahabwa amafaranga n'abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports. Yaje kuba aterura ipinda rwose, bamuha amafaranga nta kibazo na gitoya kibaye. Abakinnyi nka Asumani, abakinnyi nka Azizi Basane Kuranya, nubwo yari avuye mu bihano, gusa yaje kwitwara neza muri uyu mukino. Muri rusange, Rayon Sports yitwaye neza cyane muri uyu mukino. Bagaragaje imbaraga, ubufatanye n'inyota yo gutsinda, ndetse benshi turemeza ko Rayon Sports yari ikwiye kubona intsinzi. Dusubiye mu mashusho gatoya, reka twongere dusubire muri aya mashusho gatoya turebe niba ntaho turi kwibeshya. Uyu mukinnyi rwose wa APR FC byagaragara ko yategewe hanze y'urubuga rw'amahina, kandi unarebye iri ntabwo ari ikosa ryo gusifura kweri, kuko ntabwo yagize amukoraho, ahubwo yateye baro igana muri kona gusa. Umusifuzi we yahise azamura igitambaro. Ikindi kinabyerekana ko atari penalite, abasifuzi bo ku ruhande ntabwo bari bazamuye, babona bari babibonye neza. Gusa uwo bita Cyucyuru, umusifuzi wari kuyobora, yaje gutanga penalite, penalite itari kuvugwaho rumwe na gatoya. Ikintu cyagaragariye muri uyu mukino ni uko abakinnyi ba Rayon Sports bitwaye neza cyane, bakinanye imbaraga, bigaragaza ishyaka, kandi bashyize igitutu gikomeye kuri APR FC. Byagaragaye ko bashakaga intsinzi kuri uyu munsi, gusa byanze bitewe n'umusifuzi. Ese wowe ubibona ute? Iyi yari penalite yari ikwiye cyangwa Rayon Sports yibwe? Andika igitekerezo cyawe hasi, wibuke gukanda like, subscribe ku bindi bitekerezo nk'ibi ngibi. Murakoze cyane. Abariyo mwihangane, nta kundi, muzabona intsinzi ubutaha.